Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Mariya, umutwe wa 37. Imwe n'imwe mu mirimo ishobora gukorwa, gukomeza. Ariko se niba bishoboka ko mu barwayi habonekamo abafasha ba Legio, kuki hatanaboneka abaregiyo basanzwe? Ibitaro byinshi by'abarwaye indwara zo mu mutwe bifite za perezidiya zigizwe n'abarwayi. Bene ibyo bitaro byifitemo perezidiyumu, bene ibyo bitaro byifitemo perezidiyumu biba byifitemo umusemburo ufite imbaraga. Abo baregiyo bafite igihe gihagije bagenera abandi barwayi, bityo bakabasha kugera ku rwego rwisumbuye rw'ubutagatifu. Icyo kuba abaregiyo byabamariye, haba mu rwego rwo gukira indwara cyangwa kubona imbaraga zo gukira ubwabo, cyarigaragaje ku buryo butagibwaho impaka, ndetse abaganga b'ibyo bitaro barabihamya. Abo barwayi iyo bayobotse iyo nzira nshya yo gufasha Legio, bumva bahindutse abandi, bakumva ko nabo bafite akamaro, bagakira ishavu ryabashenguraga igihe cyose. Ugasanga basagutswe n'ibinezaneza byo kuba bafitiye Imana akamaro. Abaregiyo n'abarwayi bagenderera bahuzwa n'urusange rw'abatagatifu. Ibyo bivuga ko basobeka imiruho yabo n'ibyishimo, maze bikabaviramo inyungu. Umuntu yavugwa ko abo barwayi bishyurira abaregiyo wa mwenda w'ububabare umuntu wese agomba kwishyura. Ariko rero iyaba buri muntu wese yagombaga kwiyishyurira ku giti cye, isi yahinduka ibitaro. Niyo mpamvu bamwe bagomba kwishyurira abandi kugira ngo isi ikomeze igende neza. Ni uruhe ruhare rwa buri muregiyo kuri uwo murimo magirirano utabonwa n'amaso? Hari ikindi se kitari ukugaragaza uruhare rwe muri iyo yogezabutumwa? Dore ko akenshi umurwayi adashoboye ndetse atiteguye kurangiza uruhare rwabo kuri uwo murimo wa gikristu. Nguko uko Legio n'abarwayi ari magirirane, kandi bose bikabagirira akamaro. Ntawavuga kandi ngo ibyo batanga n'ibyo baronka birangana. Oya, ibyo baronka nibyo byinshi, tugendeye kuri rya hame rya gikristu yuko iyo icyo utanganye umutima mwiza cyunguka inshuro 100. Mutagatifu Inyasi wa Antiyokiya yagize ati: ndi ingano za Kristu, kugira ngo mbashe guhinduka umugati unogeye Imana, ngomba gusebwa n'amenyo y'intare. Ntimukagire ubwo mubishidikanyaho na rimwe. Umusaraba uhebuje ubwiza iyindi uyirusha kwizerwa no guturuka ku Mana iteka niwo nk'uwo Yezu atugenera atabanje kutubaza icyo tubitekerezaho. Nimurusheho kwemera iyo nyigisho, kuko atari yo abatagatifu bashaka kwigana Yezu bikundira. Nimusenge, musingize kandi murate Imana mu ngorane zose n'ibigerageza Imana iboherereza. Maze nimumara gutsinda kamere yanyu yihunze ububabare, mugire muti: icyo ushaka gikorwa, cyangwa tubivuze neza muti: roho yanjye irasingiza Nyagasani. Mateo Crowley Boeve. Umurimo ukorerwa imbabare n'abatereranywe, uwo murimo niwo uzatuma ingabo za Mariya ziboneza ahantu abo bantu bakoraniye, amazu bateraniyemo, mu bigo byabakiriye, mu buroko, mu tururi bikingamo nijoro. Igihe Legio ya Mariya izagera aho ishinga imizi igakomera, maze ikagira abantu babizobereyemo, izaherako itangira uwo murimo wo kwita ku ngingo za Kristu zatereranywe, kuko kenshi uwo murimo utitabwaho, maze ingaruka zikaba kugayisha izina gatolika. Nta gace na kamwe k'umujyi cyangwa icyaro abaregiyo batagomba kugeramo bashakashakayo intama zo mu nzu ya Isiraheli zazimiye. Inzitizi ya mbere bazahura nayo izaba kugira ubwoba budafite aho bushingiye, ariko ubwo bwoba bwaba nta shingiro bufite cyangwa ryaba rihari, hagomba kuboneka umuntu ukora uwo murimo. Niba abo baregiyo babishoboye, babihuguriwe bihagije kandi barinzwe, n'ubuzima bwabo bwubakiye ku isengesho no kumvira, batagerageje gukora ubwo butumwa nta wundi uzabishobora. Igihe cyose ahantu aha n'aha Legio izahaba Itaremeza akabaye bazi neza buri muntu utuye ako karere kabi, ngo babe barashyikiranye. Iyo Legio izaba ibura ikintu cy'ingenzi cyo kuyizamura, niyo mpamvu izakora uko ishoboye kugira ngo ibigereho. Niko se birakwiye ko ingabo ya Mariya, mu gihe ikurikiranye gufasha abanyabyago, yarushwa umwete n'ab'isi bakurikiranye zahabu n'andi mabuye y'igiciro gihanitse, baharanira gushimisha gusa umubiri wabo? Wenda umukiro wabo wawuteze gusa ku ngabo za Mariya. Ni ishyano ariko, kuko hari bamwe muri bo biyemeza kuba ibigande, maze bakanga icyabakiza cyose, ku buryo bishimira umunyururu ngo nabo ni umugisha baronse. Ikindi kandi, ingabo ya Mariya muri uwo murimo igomba kumera nk'umusirikare uri mu ntambara. Agomba gutwaza ntakangwe n'ibimurangamiye byose. Agomba kwemera niba ari ngombwa amagambo yose amucunaguza, ndetse akaba yanemera n'abamusagarira bamukubita. Nanone nibamugenzereza batyo, bizamubabaza bimucishe bugufi, ariko ibyo byose bizira kumusubiza inyuma, nubwo rimwe na rimwe byamuzindaza. Icyo gihe nibwo azaba abonye uburyo bwo kwerekana imihigo yiyemeje kenshi kandi atatinye gutangaza mu bandi. Kenshi umurejo yahise avuga intambara ngiyi, none harayibonye n'ibyago byose. Yiyemeje kujya gushakashaka roho zazindanye, ngizi barahubiranye. Ngaha rero ko ibyo byose yabyiyemeje, yakwinubira iki? Kandi ashobora ate gutangazwa n'uko ababi bifata nabi? Muri make, mu bihe bikomeye byose cyangwa se mu byago, umurejo yagombye kwibwira ati: "Karabaye, ni urugamba." Icyo gitekerezo gitera ubutwari bwo kwemera kumenera igihugu amaraso yawe. Cyagombye gutera umureji uri mu ntambara, ariho arwana aharanira kurokora abantu, kudahungabana no kuguma mu birindiro, mu gihe abandi hafi ya bose bihakana urugamba. Niba koko amagambo arebana n'agaciro gahebuje roho zifite ari ukuri kuzima, umuntu agomba kwitegura kuba yazitangira ikiguzi. Icyo kiguzi se ni ikihe, kandi kizishyurwa nande? Dore igisubizo: nibaramuka basabye abarayiki kwemera kwitanga, ni bande bandi babishobora atari ba bandi bihatira kwitwa ingabo nyazo za Mariya? Baramutse basabye abarayiki gatolika kwitanga, byasabwa bande? Bande bandi batari nyina biyemeje ku bushake bwabo kwitangira umubyeyi Bikira Mariya wari uhagaze munsi y'igiti cy'umusaraba? Nta kabuza, igihe abarejo bazaba bahamagawe ntibazabura. Abatware byabatera kwibeshya baramutse binginze ingabo zabo mu buryo burimo amafuti. Ni nayo mpamvu abayobozi ba roho n'abandi bakuru ba Legio bategetswe kubwiriza ingabo zabo kugira ubutwari bwenda gusa na bwa bundi bwo muri Colisée, ikigo cy'i Roma cyubatswe ku ngoma y'umwami Vesipasiyani na Titusi, aho bajyaga biyereka bakura inkota, aho kandi abahorwaga Imana bashumurizwaga ibikoko. Colisée, iryo zina wenda ntacyo ribwira abantu b'iki gihe bakurikiranye inyungu zabo gusa. Nyamara ariko muri Colisée naho barababaraga. Abantu bateye imbabazi batabarika bahwanye n'ingabo za Mariya baribazaga ubwabo bati: "Ni igiciro kinatanga kuri roho imwe?" Colisée niyo yumvisha mu magambo avunaguye ibyo twavuze ku buryo busesuye mu mutwe wa kane ku murimo wa Legio, kuko muri uwo mutwe batavuga ku buryo buryoheye amatwi gusa.